Titi Brown abashaka abantu ayobora kandi ntago yanyobora. Yeah. Ese wari uzikoritse ari Petit Frere wa Titi Brown? Ya, narimbize. Rahira. Ya. Wabibwiwe n'iki Brown? Nigeze kubibona ahantu, ikinyamakuru ndi kwiskoringira. Eh. Urimo uramanuka gake gake. Amakuru ya Titi One? Titi ameze fresh nari bitu. Umukurikira bwa kangaheza? Shanu umusaza siko mukurikira bwa gatanu ye nibera ku mubwati walai one zule na matsa wa futule umubwati ni hehe ku mubwati nyine ni like homestay n'izindi slang na turi ku mubwati wa the choice izo ngizo eh YouTube channel siba ya Philip Peters siba ya the choice siba ya Micho the best siba eh na Micho nawe channel yaragiye. Micho ya channel yiwe yajyaga akoreraho. The Choice Live. Brenda Vutu Gangs. We in the building right now. Mumeze neza. Yeah. How is everybody feeling? Abakurikiye The Choice Live namwe of course. Wow. Ewa na natwe umva ngo niwa. Ibintu bya hatari kabisa. Asante big one. That was a great job, bro. Yeah, appreciate it. Zina Brenda umvise ukuntu bitwa. Vutu. Futule walai. Ni wa future na nukuwa futule. Ni wa futurax. Kubitsa. Ni kubitsa walai. Yonda nukuwa buwata laze walai nukuwa tamibi nubjimi buwati. Tukawa futula asubizi. Yeah. Nga kuza kazi keza kabisa. Yeah, thank you so much. Vutu Gangs. Ari yoi tuko Eritie? Yeah, I am Eritie. Eritie Dance. Eritie Dance. Elitse Densa Futule, Vutu Gang, yeah man. Durex, yeah. Yeah, nanji wanyita Beritra Densa wa Futule. Beritra Densa wa Futule. Wa Futule. Nuhuwa shiremo nimi ya gana gatoe. Nukuwa buwatalasa. Kupzina biradijoha bre. Uziko, iyo nzango kuime ya iku ya mzina ngomu muhanda. Ahanuho sinjezi. Na iku ya kubandi kukubita vibe ngumereena abichana. None sepi. Na iku ya kuchara. Pi, fasa kuwa kerja indi mabangu mani ili vizaguru kajima mababa. Chane, kawisi. Mani ili vizaguru kajima mababa. Na kutubare kukuchiri. Kusawe di mani chindi chinu ya koze. Nuko ya fuze ngon hamu chiri mzina na abu enda ni huwa isi bjitu. Nani onji ingi kure njera yini. Yini nde njere. Nisena umu nurja karja makabjuka. Ini gute na wanachiza. Yeah, ese wari uzikoritse ari Petit Frere wa Titi Brown? Ya, narimbize. Rahira. Ya. Wabibwiwe n'iki Brown? Nigeze kubibona ahantu, ikinyamakuru ndi kwiskoringira. Eh. Urimo uramanuka gake gake. Amakuru ya Titi One? Titi ameze fresh nari bitu. Umukurikira bwa kangaheza? Shanu umusaza siko mukurikira bwa gatanu. Oya. Aranduta cyane hagati yanjye nayo harimo difera like three girls. Harimo wakobwa batatu. Hari ukobwa na yaga mbona ho. Ni we first born. Ni we first born wanyu. Yeah, my. Ni mfura. Wanyu muri bangahe? Turi 8 kids. Umunani. Eh. Vi wanyu ko numva kore live. 5 boys and 3 girls. Eh, ariko ikinyarwanda kirakugora. Ikinyarwanda kirakugora kusanzwe. Usanzwe ikinyarwanda kirakugora. Nge nibera ku mubwati walai one zule na matsa wa futule. Umubwati ni hehe? Ku mubwati nyine ni like homestay. N'izindi slang na turi ku mubwati wa the choice. Izo ngizo ni slang za wa futule arimo aravuga tu. Niho mubwaka. Mubwino kuvuga ngo no kuvuga ngo umubwati. Umubwati ni home tu. None imibwati lazo. Ngoko waweza no mungu wa yinina kagutamo changa kunu tumashue kubabu wataraza tu. Na matza. Nukuki wala. Kubitza. Kubadida. Filipita wa mwonye. Na mwonye tulikumye. Brenda wa mwonye. Na mwonye tulikumye. Ngaliye. Ngango ya matza. Kubadza. Oyani mutubu wataraza. Kubitza. Mbanawe wa. Mbanawe. Inzara ya tukuishe ni mudutemu. Ndita natara minya. Eee. Kushua kuhaipinga kabisi. Eee. Ahaan. Wadensa azwenshi mawana haipi. Menshi wakunda kuhimu mgira tu. Ndaikinyo nono, iyo maje kuibu watalaza. Iyo maze kuitamo. Bara mgira tiche kosa chula tu watalaza. Kabisa. Fresh sana. So, muri kubichibisha sengu Vutu Gangs. Murakora nichi nichi. Hariko, nago tujano hanzengu tubavone chane. Mpambona Titi Brown ya anazengu. Nutano seasha abite. Hagamuja mugani. Nano kugutu kwa wala nao. Nguwa gushire kuri spotlight. Babi meze bite. Nyine ukuno bimeze. Haba yonye nichi. Nutu. Ona kusamura banu.
abapeti batangiye nyiri kwiga uri kumva buriya cyaje abona na bya bibazo byo muri gereza ngiye nyine nibwo nari ndi gusoza high school asanga nyine ndi muri yavuye muri gereza asanga nange naratangiye gukora ibintu byanjye Tibray right now akora iboro ari choreography ako ngiye ubunange ntago najya mu bintu nari kubi choreographinga Uredu ubu ngubu na mutima mubi nago yamakazi akora afite brand ye nange nyine mba cha credit ya Vutu Gang kariyo choreography tu. Titi Brown afite team yiwe nange mfite company yange like ariko twakona na twahuje ariko ubu ngubu none afite team ye nange mfite team yange. Wabyumvise? Nta the choice muri takeover bro. Wese nyine afite brand. Titi Brown yabashaka abantu ayobora kandi nago yanyobora. Nange nshaka munyobora. Nubwo byose bikomoka ku isibo. Nubwo byose bikomoka ku isibo. Cyane rwose. Ubugabumwe. Philipita. Ukumugabumwe. Ariko na takeover muri the choice. Kabisa kabisa. Na I mix muri the choice. Uzaje kutubanye. Kandi nanjye mfite brand yanjye Ready for Two Gang rata byo ku ruhande cyangwa se kwibaraguza ni kuvuga ngo Titi Brown romuzi ni umuntu nyine wo muri legend ni mukuru wacu pe turamuba abafite ukuntu nyine twari ibintu byiwe abafite ukuntu nyine afite izina ryiwe kandi twe turi bya Petit Frere ariko natwe nubwo turi wa Petit Frere tuba dufite ishaza ryacu imihanda ku kabisa still now kugeza aka kanya nicaye aha ngaha muri TV byarangunye cyane yarangunye naga ari ibintu nyine upfa kuza gutyo gusa nguze wibaraguza tubibona cyase bikugwiririre bisaba gukora gushyiramo imbaraga ndetse no gukora ibintu birenze so ni ukuvuga ngo nta bintu bya danje twari twakora na zina rirenze dufite turacyarimo turishakisha ariko nyine impamvu tudahuza na Titi Brown nuko nyine afite wenda ukuntu kwiwa twaramo ibintu twe nyine tutaba tudahuza kurumva inama rase yiwe kandi akoresha n'abapeti benshi arusha tara ugakurikiranwa ufite imbuga zifite ahantu zigeze abantu benshi nyine bamaje gutangira kumenya izina ryacu gakeya gakeya ariko nyine nago tuzi impamvu nyine wenda ibintu bijyanye no kuba twahuza na Grand Frere cyangwa se twagirana imikoranire irambye cyangwa se ikomeye cyangwa se ngo tugire ibintu dukorana kandi dushoboye sinzi impamvu tu ngiye ntago nyine nabitindaho nubwo nabivuga ngo wenda ngo nuko afite izina rye natwe dufite iryacu nuko tutaba afite utudefo twe tu none se turetse ibyo kubyina ni iki na gemo nta nubwo araza kubereka besto mu rugo besto turahorana online ndanabafana walayira kupri uko nako ari abesto ndabafana ari abesto ndabafana byose hanze nimwe nzaba nkamwe ba Grand Frere ndabuba amenye umuco nimwe nzaba Wuchera wewe. None se ubona ni ari besto nyine ko nyine tu. Kwirira bisheke gusa cyangwa inzoga bazazidu. Bari different bya danje bari unique n'abandi ba besto. Ko natwe dufite aba besto. Na ufite besto. Eh ako nyine bari ku besto wawe sarazwe. Besto wange bamwita Vutu Be. Ari behind. Icyahura umuvutura gusa. Umuvutagura. Ukomu mutura gusa nako muzana kwitara ngo mumurike n'abandi bana bamubone. Eh bro, off the best. Off the best of Beritra. Yenda cyane umwana walaye. Ibintu by'aba best buraninya n'abakobwa bya Atari tu. Yeka. Sinzi ukuntu nyine ngiye. Abahungu nibo bahuka. Wapi? Ni ukuvuga ngo abahungu nabo. Shangiye ndi umuntu uba wikwamiye ku mubuwate nyine. Ndi kwi flexingira winywera mata medita ninywera mata umva nawe wimvugira ibintu walaye no kuvuga ngo njemba ndi kwinywera mata si mu busy lata ngaliye ngangwe ya mata ye izuba wibereyemo ibyo abapesi tukabubiretse mo gake gake kizi walaye akubuzima tu yeah none se eritsi abantu mufite muri team yanyu ngo bamaze kuba banga abo mwigisha kubyina ya kuvuga ngo genge turi abantu benshi turi itsinda rinini cyane ariko ngiye n'iki kigabo nitwe turi kuriye tu ya dufite kubimo amatsinda menshi hari abafashion hari abavixent hari abadancers benshi ni ukuvuga ngo nyine na ubu ngubu twe tugeze bakoze namo abantu bose ushaka ari abavixent bari ku rwego rwa fresh ari ababyinnyi bavutura babuwataraza kabisa bari ku bintu bya danje ari abapeti bacira imiriro abapeti b'amagare
banywa siporo kabisa project yaho kayiduha tukakora ibintu bya danje nawe ubwawe utakekaga tu ni kuvuga ngo ufite itsinda rinini ariko nitwe babiri cyane nyine abantu bazi kuko n'ama video dance kava dukunda kuyasohora ngiye n'uyu muhungu tu yeah Yes sir, that's Voodoo Gangs. Okay, so turimo tugenda tugana ku musozo rero umuntu bakeneye yababona gute. Shaolai umuntu dushaka yadushasanga kuri all social media hose ni Voodoo Gang, Edits on a Betra Dance, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, all platforms. Voodoo Gang. Mad following Shaolai. Wavutulex. Ebana, tuwashimire cyane abasore rero, ebana mwakoze kudupuringira kabisa. It was amazing kwagiranye ibihe byiza. Iracyari The Choice Live n'ubutaha. Nyango nitubashaka tuza bahamagara twizere ko muzaboneka, sibyo? Freshana. So, gentlemen, The Choice Live, uriya musore mwari muri kumwe yitwa gute? Bamwita Grace Sunny Ola Clouty naye numuji turi kuzamura n'abafana banje nabibagiwe man ntago muri abafana muri abasheni kamata bizu mwa love you my bebe vutube ndabakunda Ola vutubebs mwese nawe turabashuje love you we love you Ola vutubebs so reka dufataga pause gato ku muziki umwe na DJ mu dusurike abantu basore twe turagaruka mu kanya gatoya dukomeza sibyo Brenda we wabona dutamo n'udu story duke tugezweho ubu ngubu ko nabonye amakuru ari menshi DJ Mu you already know what's popping ureka turebe little bit kuri story zirimo kuvugwa muri entertainment before we switch up the vibe ladies and gentlemen nabonye Bruce Melody agomba gutaramira muri Belgium i weekend yeah kuri wa gatandatu Bruce Melody agomba kuba ari muri Belgium afite n'indi show muri Sweden azahurira mona ba ruga na bintu na ba inospi yeah so sapa that's part of what is happening usko ntari kukumva bre uri uvuze ndavuze nti hari nabanze bagiye gukora ibitaramo harimo Pfra ugiye gukora ibitaramo i Dubai yeah Pfra azajya Dubai ryari azajya Dubai 20th nyakanga tariki 20 yeah okay ubwo no kuvuga nyakanga no kwe kwezi kwezi turimo uko nyakwanga n'ukwezi kwa karindwi okay fresh ndabona zaba ari kumwe na Skipado dishata n'umwe mu basore bakoraga dancehall neza cyane aho muherukira baga muri group imwe ibara abasore batatu bara abasore batatu baza gutandukana ubu ngo basigaye gukora ku GTK bazakorera kuri hotel bita Sun and Sand Hotel. Eh bazakorera kuri hotel bita Sun and Sand. Sun and Sand. Mujyi wa Deira. Deira Dubai zo. Kumubuat. Kuri itariki pi. Yatariki eshanu nyakanga mu gihumbi kimwe magana cyenda 87 nibwo tuyishimiye Joshua. Wamama y'inka Jay Polly yabonye izuba nibwo yavuye iyo aza kuba ariho Jay Polly ubu ngubu yari kuba yagize isabukuru y'amavuko ubu yari kuba yuzuza imyaka ingahe 37 wagiye ukiri muto bro rest in peace kabaka man akaba yarasize abana babiri bazwi neza kandi bose b'abakobwa ku bagore babiri batandukanye hari umutipe wari ufite babajije ako video kajya gatrendinga baramubajije ngo ufite abana bangahe avuga patu uwo mujama aravuga ngo 21 and 22 baby murder oya yavuze gutera 21 kids Hari ukuntu nk'abapeti hasaba baby mama bararuta abapeti ngo nyine tutari baby mama bararuta abapeti ndetse hari uwo baba bamugabanye oya ntabwo yaba baby mama watarabyara 22 baby mama umwe oya ahubwo umwe aho gacha yangu acha kuba afite 23
abana none na 22 baby mother ahita yongeraho real bad man 22 nibo bafite ba mama wabo nibo bafite ba mama none na 21 nibo nago ba mama wabo bahari uram tipa rarenze man ni real bad man kabisa. Yeah, so happy birthday in heaven, Joshua Tuishime, aka Podi. Yeah, man, come as a Miro Corida Shira, a request to me a coming to Tunirin, to Tunirin, when you meet your caris. Yes, sir, in story of Yokutugani, eh? Name Rapidicazi Bilkali, Sir Cardi B, Major Nimoni, Kashindra Kiba, Amim Magambo, Indirimbo, Yund Yabandi, Akashira Mundirimbo, and Havangans, every headway, Bichero, Bamujana, Muruchiko, Gayuko, Bibjindimbo, Igatuma. Izabozo zitamenyekana cyangwa se ngo zibone umwanya wo kwamamara bicaza bakaba bamusabye ko yishyura indishyi akababara ya miliyoni 500 z'amadolari 50 z'amadolari y'Amanyamerika miliyoni 50 ndatari plagiarism ni ikibazo kwa kundi ufata akajambo y'indirimbo amagambo y'indirimbo z'abandi byita imikino re bad man ano mu Rwanda bikoze bafunga kazi bajyana ako abanyarwanda ntago ntago batwariza hano ngira ngo jango ntago abanyarwanda ntago batwara amagambo uwo muntu murimo kuvugira inyuma rero ni umu DJ twakiri yitwa DJ Didi Mane urumva ari kubanza ari n'umunyamakuru kubera yuko abana stora afite ni nyinshi cyane uvugisha umuntu cyangwa intoki kupita we ntabwo byose bikora byose sibivuga reka reka oya biterwa n'ahuri yite gutyo biterwa n'ahantu real bad man did man umeze neza ariko ngo bo mu Rwanda ntabwo bagira gute bo mu Rwanda ntabwo batwara amagambo batwara indirimbo yose Baba kubitira kubica. Iyo kuba kubita baba kubitira. Baba kubitira kubica. Ibaza ni mara twamagambo bakabuye miliyoni 50 z'amadolari. Azuba baharyo twaye indirimbo yose. Ubundi hari ikintu bita plagiarism. Ni cyo ngicyo cyo kwibinyandiko z'abandi. Ibintu by'abantu ukabyita ibyawe. Ni ikosa rihanirwa cyane. Ariko yutanze credit. Yutanze credit ibyo bintu n'ubyita ibyawe. Nta kintu bitwara. Ahubwo ikintu ntazi kuba wamara gutanga credit noneho ukabikoresha mu gukora amafaranga. In making money. You get? Yeah. Mu muziki rero ibintu bita royalties. Ubundi ugomba kuzitanga nka kuriya biterwa ariko na level ya copyright indirimbo nyirayo yayihaye hari n'umuntu uvuga ko uzayi performing wese wenda agomba kumuha kuri royalties. So that means niba wemeye gushyiramo amagambo mu ndirimbo yundi niba YouTube kishyura they're going to biterwa n'ukuntu nyiriyo ndirimbo yagennye royalties zayo zigenda kwa n'umuntu usohora indirimbo akavuga ati uzayishaka azayikoremo ibyo ashaka. Biterwa n'ukuntu copyright y'umuntu ayishaka zari zo gusa indi nkuru ni ya Justin Bieber wagiye kuririmbira mu bukwe yishyuwe miliyoni 16 z'amanyarwanda ni bwa bukwe bw'abaherwe bo muri India. Anati Ambani umuhungu w'umunyamafaranga Mukesh Ambani the same hano Rihanna yagiye kuririmba muri India Katy Perry yagiye kuririmba niho nawe yagiye kuririmba iyi ni imyiteguro y'ubukwe bwa ntago buraba kuko ubukwe buzaba mu kwezi kwa 12 ariko biracyari kuba mwishyuye angahe miliyoni 16 z'amanyarwanda oya miliyari sorry miliyari 16 z'amanyarwanda miliyoni 16 zo na Bruce Melody arazikorera ni miliyari 16 we ni miliyari baracyari mu kwitegura ubukwe so bagenda niho agiye kuririmba mu myiteguro amafaranga arakorerwa so we ntabwo waririmba ko yarumva bavuga no muri dushe umuntu araririmba ngo uririmba muri dushe nako n'ibindi yabishobora oya uvuga yaririmba sibyo bre twaba turirimba twese ntibize ntabwo ujye uririmba muri dushe nyine ibyo nasaba ko ufenta biba ni ugufenta ni ukugira ngo hari iribi se kuba tamu
Umutsi mwenza wa Samu. Nguru jero ngini ni mbijezwe vuga ngo ho zambi. Ho zambi. Alijibu ni wali ibjao. Biri awo ni wabiri limba. Aya. Ho zambi. Mbose no mutawi hini mzi. Urabi soji. Alijibu ya mahiru kwe asecheru mo. Ya. Tukofuza kusabu kuri wa mavuku ya Jay Polly. Aliko ni ichibazo. Kusi sabu kuri amavuko tujye kwifuriza sabu kuri amavuko mu no twavuze ku munyamakuru wacu none tuhise twibuka umuntu utakiriho tubamba kwibutsa abantu mu legend wacu hari umunyamakuru wacu wagize sabu kuri amavuko witwa Fabros tumwifurije sabu kuri nziza amavuko rwose Fabros ndayishimiye Fabrice umwe mu bantu bakora akazi kanini cyane behind the scene by'umwihariko kuri social media zacu ariko nibiganira arabikora Fabros aherutse no graduating harya barabambitse ehe baje gufata amafoto bara shooting ariko graduation izindi minsi zisigaye zimeze ukuntu zisigaye zimeze ukuntu kabisa urabanza uko kubita aga photoshoot yafungawe ni iki ni iki hari abantu ariko batarangiza bakabyitwaza bagafata ifoto gusa batararangije ukajya umubaza ngo kugira ngo wize ibutare ngo ntabwo wabibonye si ifoto ya promotion mwarangizanyije se ko bavuga ko batakuza ubona ko n'ubwenge ariko ugasanganisha we bara kuri profile akavuga ngo bara ngo congratulations to me ngo urumva ngo bara ngo I made it okay ese wigaga muye promotion bara ngo atuko tutamuzira anyways minota mike dusigaranye Didman adufitiye aka mix karyoshye kabisa agiye kudutamo is one of the illest DJs in town Mr. DJ Didman are you ready uri tayari The Choice Live, thank you so much, Didman. Wakoze cyane kuri microphone ho gato ya DJ Didman. Bimeze bite? Umeze fresh? Yeah, bimeze fresh. Uramahoro uri en forme. Kwa rutwishe bro. Ndi en forme bya. Washaka kubahiriza yamvuga ivuga ngo ibya nyuma bica amazuru. Washaka kuduca amazuru. Uri kubigerageza? Yeah. Ni kwa gatanu DJ Didman nk'umuntu utakuzi ukubonye bwa mbere. Niki wamwibwiraho wivuga gute you know just give them a lot of the truth about you man yeah man call me the dope boy sent by god the dj did man dope d yeah ubundi niyo intro yanjye peter dope d ariko manumvio d tuzuye hari nyuguti ziburaho dj wenda cha naka Oya nyine hari ukuntu wowe bumva wayuza hari ukuntu wowe bumva wayuza nibyo ushaka kuvuga nibyo ushatse kuvuga naravuze ni ngona nzakwibariza kabisa iyo diri dop cyangwa nibyo abindi byinjuga bavuga kwa gasore katirarire nkagira gute na gute niki niki iri dop iyo diri dop okay iyo devari ndayigohesha ugomba kunywera ubwo ushaka shatsi ukamenyera iyo dini iri dop Ewana nakuta karasesha utukagutoragura nyuma y'imyaka ijana uzakorera ubushakashatsi koko kuza Brenda niko ndi moro kisobanura ubushakashatsi azabukora yeah ngo rero ni intro yanjye yeah ugiye gasubire muri mwe bro ugiye gasubire muri mwe DJ Didman the dope boy sent by god Yeah. Akemana na di se birajyana ra. Eh. Ariko nubundi ni Imana yiguhaye. Imana niyo yashyize buri kimwe. Ah. Eh gorata. Ndi rero ivuga DJs. Kuri kubisika se bro. Ubona nge baramvuze. Na DJ wora muvuze. Ni very DJs ubwo twese turimo. Iyo dihagarariye aba DJ. Komeza duhagarariye neza mubyeyi. Hagarariye aba DJ yo di. Umenye ko akazi ugiyemo kose uhagarariye u Rwanda. Ujye turi presenta neza. Wakubyihorere nawe umwanya urabufite. Niba kubona mbukarima akazi bavuga bati turabagaho mu Rwanda nuko.
abadije bo mu Rwanda ugomba kwitwara n'ese umugore weyo ko uhagarariye igihugu abadije bo mu Rwanda kuko hari umuntu ushobora kugutoranya avuga ati ngo uyo yanabyongeye ku izina ko ari dopdi akarye ajara akavuga ati yari muntu kizije bya bintu byari mu magambo eh ko yari amazina gusa ati bisa amazina ngo buryo ya amazina eh nayiye kuvuga amazina y'abandi bananyica none hari umuntu bro wivuga eh akivuga ukavuga ati mane cyakuzwa nyereka ibikorwa byawe kora intro kora ariko byavyiye kora intro gusa ariko ari umuhungu umwe ehwan barambi ngo muhungu kabisa ngo aravibura pe ngo ngo introduction ye ngo nikorwa bye uwo muhungu rero ngira amahirwe umuntu umwe duhurira hano mu kiganiro de chesira ndavuga ngo bibo waruraho neza ariko Warura aho didimo nibyo koko ibyo bakuvuga bitabageza amahirwe murahura nagaruka wenda sinkubwiye ngo mugiye cyashize ngo witware nka vibrator muri aka kanya ariko tubwire utabaye vibrator ibintu ni fresh vibrator namahoro ura rero vibrator oya ntube cyo ntuhitware turabizi ko ari ibintu byawe yasimbe we twako mwara oya na wowe ni wowe ndi kuvuga pano sengera vibrator duhurira he intro yanyu mushe kuri dope intro yanyu mushe ibintu bya ntiwavuze kuri dope di intro yanyu mushe mu oya ntiwavuze kuri dope di dope dj no oya nuka yira bro nuka turi inyuguti twazongera akazi kubushakashatsi twagahaye brain wenda zako wenda zaza kukubwira gushakashatsi yakuye miki ariko uraka kanya umuhungu uraka kanya uhungiye inyuguti vibrateri rakora cyane iko ikintu kitwa vibrateri nako kuko hari ukuntu umuntu scratching ukajya wumva araza mu mikungugu nako muri intro yanjye na vibration irimo na vibrator ubwo niwe ucuranga nta vibration nyine turakumvisha aho uhere ariko nyine hari abadacuranga ariko bavibrate hari n'abacurangwa ariko urabazi si ujya ucuranga se iyo ukoze indirimbo ukaba utari umudije ugira ngo uricuranga se ko bagucuranga si ujya ucuranga se wowe harya ubwo bimeze bite baragucuranga cyangwa uricuranga oya njye muri iyo situation ayo ndi mu bishango baragucurangira ubwo saba hari uragifite se abahangano nta cyangwa ubwo rero ntago bikuriho igihanga se kiragifite byibura igihanga uzi ko asetse ngo akayatwerekana yabureka muzumbinge ko hari umuntu ukora indirimbo ukajya wumva si igihanga ukumva ni nk'igihanga kabisa ukumva no irabura ukumva no ntago irajya Didiba refresh ubwo nk'umuntu ushaka rero kugutumira muri party n'iki n'iki cyangwa mugarira izindi business yagukura okay ubu ngubu ushobora gufata contact zanjye kuri social media kuri social media ose DJ Didiman dope di ushobora kunyarukira kuri YouTube yanjye aba hariho nimero y'akazi kuri social media zanjye hose naho ibiriho ni 0784039810 iyo ni nimero y'akazi rero ushaka kuma akazi yabo ari muri party y'iki by the way nsigaye nkora n'ama mix nshyira kuri YouTube ushobora kuba wakoresha mix zanjye wamamaza kubera ko ziba ziri visual ushobora rero kuba wazana akwamamaza muri mix yawe nabyo byashoboka kubera ko zirebwa n'abantu benshi ariko ngo ni wowe wafunze YouTube ya papa cyangwa yandi hari njyewe ngeze ku ya papa cyangwa nawe narahereye ku yawe ubundi baragukemanga ubwo si njye baragukeka ni umuntu umwe ubikora se ubwo si njye rero ubwo ngo si njye rwose ako si zirimo kujya papa cyangwa we ngo yazize indirimbo yakoze yitwa siba yarasibye ngo bahita basiba nyine yarasibye basiba na cano yiwe soye ariko siko byashoboka YouTube channel siba ya Philippe siba ya the choice siba ya micho the best siba na micho nawe channel yaragiye micho ya channel yiwe yajyaga akoreraho prank na madamu we barayijyanye se nabo bakora prank sinzi utuboro nyine
ibintu byose bya family ni prank koko ngo ni mico family eh ariko nayo yaragiye by the way eh ya indi bashiraga imibereho y'umuryango video twiwe na twa family ah yaragiye yitwaga ngo ikimani cano yabo eh yitwaga ariko zari nyugute byiri eh nimba ari M nake yavuga ngo cyo the best nizera ry'umudamu emandi wat ya sha MJ pure my guy ya urumva rero cano muri iyi minsi bazimereye nabi abo bana ahubwo no guhura tugakora association tugahuza gahinda ubwo mukayita ngo iki tukaye tukabita sibagenge none se ahubwo bamugari niya yago ni sibagenge niya yago ariko yago yajya muri rib nawe ariko wowe ngo yese ajya muri rib yagiye kurega umuntu wamwitwariye cano ubwo byanze okay ubwo wowe katwizere ko izagaruka sinzi ukuntu uburyo ngo yatanze kiriho kandi cano yagiye ubwo wowe reka twizere ko izagaruka ana babize yizeza abantu ko vuba cyane ibigarutse eh yizeza abantu ko vuba cyane ibigarutse wowe imbanza atari YouTube yayitwaye shaka kuba ari umuntu wamukuye ho access gusa ha okay rero wakoze didima pita ayo mwakoze cyane kabisa yeah ladies and gentlemen natwe nadushoje the chase live kuri uyu munsi tubifurize kunogerwa na weekend yanyu gahunda za Isibo TV zirakomeza rero no 24/7 abari va for Peter Brenda and DJ Mo we love you so much till next time the choice live